Bene data bakundwa inshuti z'ikiganiro ukuri ku ijambo ry'Imana twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Imana y'amahoro ibishimire kandi ibaho umugisha nongeye gushima Imana ku bw'iki gitondo kuko Imana yabarinze kandi Imana yaturinze ni umugisha ni ubuntu butangaje munyemerere dusenge twinjire mu ijambo ry'Imana Data mwiza mu izina rya Yesu tuguhaye icyubahiro kuko uri umwami turagushimiye kuko uri umunyambaraga kandi ukaba uri umunyambabazi tuguhaye icyubahiro data wera ni wowe wera urakiranuka urera ni wowe waduhamagaye kandi waduhaye uyu murimo natwe turahari kugira ngo dukoreshwe nawe ngwino uvugane n'abantu bawe ngwino uvugane n'ubwoko bwawe ngwino uvugane n'abo watoranije ngwino uvugane mwami n'abo wacunguye kunyura mu ijambo ryawe reka mbe igikoresho cyawe mwami mwiza uvugane n'abantu bawe muri iki gitondo ngwino ubagenderere kandi ubagirire neza ndatura amaraso Yesu Kristo kuri buri muntu wese mwami ugiye kumvira ijambo reka umwuka wera amugenderere kandi amugirire neza yumve ahari hose mwami atari ubari wenyine ahubwo ari kumwe n'imbaraga z'Imana n'umwuka w'Imana kugira ngo agirirwe neza mu ijambo ryawe uyu mwanya reka umwanya wo kugendererwa reka iki gitondo kibe gitondo cyo kugendererwa ku bantu mwami mwiza bakurikiranye ijambo ryawe reka bagendererwe kandi bagirirwe neza hari abantu wateguye kugenderera muri iki gitondo mu mwanya w'ijambo reka bakorweho uhereye aka kanya mavuta mwuka wera abamanukire imbaraga z'Imana zibamanukire ubwiza bw'Imana bumamanukire kugira neza kw'Imana kubamanukire reka ikiganza cyawe kibakoreho abarwayi bacire kubw'ijambo ryawe imbohe zibohorwe kubw'ijambo ryawe ngwino ugirire neza benshi mwami mwiza kandi ijambo ryawe rigira ububasha ku mitima yacu kandi ijambo ryawe ribi ryo kuduhindura kudutunganya no kutugirira neza muri byose ni mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu amen imana yo mwijiri baho umugisha rero bene data uyu munsi dufite umutwe w'ijambo uvuga ngo wambariye kuki tugiye kuganira ku mutwe w'ijambo uvuga ngo wambariye kuki umuntu ashobora kwambara twese turambara umuntu akaba yambaye imyenda ye myiza wanamureba ukabona araberewe ariko rimwe na rimwe afite ibyo yambariyeho utazi bizwi nawe gusa ari ibanga rye uyu munsi turagira ngo dutazure twinjiriye aho ngaho turifite uwo mutwe w'ijambo mwiza uvuga ngo wambariye kuki nukurikirana uraza gusanga yenda nawe hari icyo wambariyeho kandi ijambo ry'Imana rize kukwambura icyo wambariyeho kugira ngo rikubature rikubohore rigukize rikugirire neza tuvugana n'abantu muri iki gitondo imbohe ziraba zirimo kubohoka abarwayi baraba barimo gukira umwami Yesu arabakora imirimo mu bantu be niwe wabacunguye reka dusome abami ba kabiri igice cya gatanu duhereye ku murongo wa mbere pastor dusomere reka dusome mu izina rya Yesu Namani umugaba w'ingabo z'umwami wa Siriya yari umutoni kuri shebuja kandi w'umunyacyubahiro kuko ari we Uwiteka yaheshaga abasiriya kunesha yari umugabo w'umunyacyubahiro w'umunyamaboko w'intwari ariko yari umubembe Imana y'umwijigo umugisha Bibiliya iravuze ngo Namani umugaba w'ingabo z'umwami w'i Siriya yari umutoni kuri shebuja kandi yari umunyacyubahiro kuko ari Uwiteka yaheshaga abasiriya kunesha yari umugabo w'umunyamaboko w'intwari ariko yari umubembe tekereza ibyo bintu byose batondagwe baragiye batondagura uburyo yari umutoni kuri shebuja barongera berekana uburyo yari umunyamaboko yari umusirikare mukuru yari umugaba w'ingabo yari nk'uko wavuga ko yari generali hanyuma ariko nanone yari umubembe none akajya agenda akaba ari mu kazi abantu bose bamuzi yuko ari intwari abantu bose bamuzi yuko ari n'umutoni kuri shebuja shebuja nawe yaramukundaga ariko hari ibyo nanone shebuja atashoboraga gufasha uwo umuntu akunda yatonesheje atyo hari ibintu yari yiyiziho wenyine nabo mu rugo rwe abandi bantu batabireba akaza yiyambariye
yambaye combat yambaye imyenda ya gisirikare yakubise amaranka abamubona bakamuterera isaruti ariko ni kibembe kirimo imbere aho mu myenda ikibembe kirimo aho muri iyo combat imbere aho ngaho ikibembe cyabaga kirimo gikwiriye umubiri wose imbere abantu batareba hanyuma niko abantu bo barebera inyuma bakabona namane n'umuntu wakwifuzwa umuntu akaba yamwifuza akavuga ati nanjye cyama nkagera kwirira nk'iryuri ya mugabo icyama nanjye nkamera nk'uri ya mugabo icyama nanjye nkaba nk'uri ya mugabo nyamara nibamenye burya namani we yambariye kuki yari yambariye kukibembe ariko abantu batakibona abantu iyo bareba imyenda ntago bamenye ikiri mu myenda iyo abantu bareba umuntu inyuma ntago bamenye ikiri mu muntu imbere iyo abantu bareba umuntu inyuma ntago bamenye ikiri mu mutima iyo abantu bamurebye bakareba amaranka bakareba ntago bamenye ikiri imbere aho batabona ariko nyirubwite we abakizi buriya nawe iyo abantu bakurebye ntago bamenye n'iki wambariyeho ariko wowe ubwawe ubuze icyo wambariyeho imbere muri wowe imbere hawe muri wowe ubwawe uzi icyo uba wambariyeho uyu munsi ndashaka kuvuga ibintu bitandukanye burya abantu tubona bagenda ibyo baba bambariyeho ariko namani yari intwari yajyaga ku rugamba akarwana kanesha iyo yabaga afashe imbunda n'abasirikare ayoboye ku rugamba byabaga ari bicika niyo mpamvu muga ngo yari umunyamaboko kandi yari intwari ariko muri ibyo byose kibembe cyo cyari cyaramunaniye kwikuriraho yabashaga kurasa abanzi bose uretse ikibembe ikibembe kiramunanira kiramunaniza kiramugora kikanamuca intege yarabirebaga akabona nubwo ari umunyamaboko ariko ntabwo anejejwe nubwo ari umutunzi ariko ntanejejwe n'ubutunzi kubera ikindi kibembe yiyiziho umunezero we ntabwo wuzuraga bamutereraga amasaruti bakavuga ko ari intwari ariko nanone yatekereza ko ari umubembe wa munezero wose ugahita umanuka ugashiraho akumva amahoro arayabuze akumva ntabwo ajya agira ikimunezeza naho yaba ari mu mafaranga menshi ariko nta munezero kubera ikibembe yiyiziho naho yaba afite inka nyinshi nta munezero kubera ikibembe yiyiziho naho yaba afite nyirango n'amazu meza mu mijyi ikomeye ariko ntagira umunezero wuzuye kubera ikibembe yari yiyiziho yabaga abona ari icyo kumutesha rimwe na rimwe kikagira gutya bikatonyokera mu myenda akagera ahantu akumva nyine bigiye kumusebya mbese yahoranaga ipfunwe kubera ikibembe yari afite ariko nyine bamureberaga inyuma bo bamubonaga aje ari muri convoy bakamubona nyine yakubisemo imyenda yafunze nyine gikomando bamureba bakavuga bati dore umusirikare ahanga nyamara we akaba numwe akaba afite pisto ariko idashobora kurasa ikibembe ikarasa abanzi ikarasa n'ibindi ariko itarasa ikibembe hari igihe umuntu aba afite amafaranga ariko atakuraho ikibembe cye hari igihe umuntu aba afite na pisto ariko atarasa ikibembe cye imbunda ayifite ariko atarasa ikibembe cye hari ikibembe umuntu aba afite ariko kidashobora gukurwaho n'ubushobozi bundi afite inka nyinshi ufite zitakuraho ikibembe wiyiziho amazu meza menshi ufite atakuraho ikibembe wiyiziho ibi nibyo byari kuri uyu mugabo namani yari umutoni yari akunzwe na bose yubahwa na bose atinywa na bose yewe no mu bisirayeli baramutinyaga kuko ngo niwe uwiteka yaheshaga abasiriya kunesha kandi n'abandi babaga banesha baboneshaga abisirayeli noneho icyo gihe barwanaga n'abisirayeli nabo barahangayikaga ariko ubwo bahangayika bwose yari umubembe reka dukomeze dusome uwo murongo w'imbere icyo gihe abasiriya bajyaga gutabara bakarema imitwe y'abanyazi bukeye bajya mu gihugu cya isirayeli banyagayo umukobwa muto aba umuja wa mukanamani yego bukeye uwo muja abwira nyirabuja ati icyampa databuja agasanga umuhanuzi w'i Samariya yego yamukiza ibibembe namani ajya kubwira shebuja ibyo umuja waturutse mu gihugu cya isirayeli yavuze yego nuko umwami w'i Siriya abyutse abyumvise abwira namani ati haguruka ugende yego
nanje nda nanje ndandikira umwami w'abayisraeli urwandiko Namani ahera ko aragenda ajyana italanto ni feza 10 nibice byizahabu ibihumbi 600 n'imyambaro yego yo gukuranwa 10 nuko ashira umwami w'abayisraeli urwo rwandiko rwari rwanditse ngo nuko rero urwo rwandiko nirukugeraho nkohereje umugaragu wanje Namani ngo umukize ibibembe yego umwami w'abisirayeli amaze gusoma urwo rwandiko ashishimura imyenda ako kanya ashishimura imyenda ye aravuga ati ariko uwo mugabo kunyohereza umuntu ngo muvure ibibembe nije mana yica kandi kabeshaho nuko nimubitekereze ndabinginze nimubitekereze ndabinginze mumenye ko ari kunyendereza ya nuko Elisa umuntu w'Imana yumvise ko umwami w'Abisirayeli yashishimuye imyenda ye yego amutumaho ati niki gitumye ushishimura imyenda yawe yego mureke ansange mureka ansange aramenye ko muri Isirayeli aramenye ko muri Isirayeli harimo umuhanuzi yego nuko Namani araza azana n'amafarashi azana n'amafarashi n'amagare ye n'amagare ye ahagarara ku muryango w'inzu ya Elisa yego Elisa ahera ko amutumaho ati aho hantu muhatekerezeho cyane niho turi bwibanda uyu munsi Elisa yeraka mutumaho ati genda wiyuhagire muri Yorodani karindwi yego umubiri uzasubira uko waruri nawe uzaba uhuma umanutse yego Namani abyumvise ararakara yego ararakara arivumbura ati nahoze ngira ngo ari busohoke ahagarare atakambira izina ry'Uwiteka Imana ye irekereraho yenda haleluya Imana yacu itugirire neza cyane iki ni cyanditswe yenda ushobora kuba wumvise kenshi ariko uyu munsi mfite ijambo nshaka kukivugaho Namani yari baranyaze umuja ari umuja umukobwa bamugira umuja wa mukanamane uwo muja aza kubona shebuja yiwagira abona yarwaye ibibembe yibuka ko iwabo hari Imana yibuka ko iwabo Isirayeli bafite Imana hariyo n'umuhanuzi ushobora kumukiza bya bibembe arangije abwira nyirabuja ati iyaba data buja yemeraga iyaba yamenyaga ko muri Isirayeli hari umuhanuzi wabasha kumukiza biriya bibembe hanyuma nyirabuja abibwira umugabo Namani Namani cyari cyaramurembeje kuburyo abonye inkuru yose ifitanye isano nuko yakira ikibembe n'ukuri kose atari buhagarare hanyuma arangije aragenda abibwira umwami boherereza umwami w'Abisirayeli urwandiko ngo uwo muntu nakugera ukibona urwo rwandiko ndamukohereje ngo umukize ibibembe kubera ko bari barabahahamuye bahora babatera babarwanya kandi bakabatsinda noneho bohereje generali ngo mukize ibibembe mu yandi magambo n'utamukiza turakwica ni nk'icyo umwami yatekereje arangije umwami w'Abisirayeli arahamu arashishimura imyenda turi bisukunyendereza koko ubu koko ni jye Mana ikiza kandi beshaho noneho Elisa yumva inkuru haleluya Elisa yumva inkuru arabimenya ko umwami yashishimuye imyenda aravuga ngo mwohereze aze ansanga aramenye ko muri Isirayeli hari iki harima aha twari tukirimo kuvuga ku bibembe Namani yari yambaye reka mbanze ntangire mvuga ibi bibembe mu buryo butandukanye urabona hari igihe umuntu aba afite ikibembe cy'icyaha ukamubona yambaye aberewe yateye ipasi agenda neza atebeje ariko afite ikibembe nawe yiziho cy'icyaha cyaramunaniye cyaramunaniraniyeho yaragerageje nawe ubwe atabikunda reka nguhe urugero rw'umuntu unywa itabi abantu babaho mu buzima akanywa itabi ariko atarikunda akajya agerageza akifuza n'icyamukura ku itabi ariko ngo akumva yarakibuze bakanamubwira bati ntago ari umuntu utanga imiti yaguhereza umuti ugahurwa itabi ukarizinukwa cyangwa se wahurwa inzoga ukayizinukwa none akaba yavuga ati ndajyayo niyo yanca 2020 ndabitanga ariko ndeka inzoga cyangwa ndeka itabi icyo kintu abatagikunda
wenda iyo ashakisha inzira za kimukiza ariko yarazibuze none abari mu bubata bw'icyo kirembe abari mu bubata bw'icyo cyaha abari mu bubata yarabaswe nacyo umuntu yarabaye imbata y'itabi umuntu yarabaye imbata y'inzoga umuntu yarabaswe icyo kibari ikibembe cye yiyiziho ushobora no kumubona mu nzira agenda yambaye amakostimu yashizeho karuvati yatebeje neza wamureba ukavuga uti dore umugabo ahangaha ariko abamuzi bakakuba bati icyakubwira ko rimwe na rimwe ajya agwa ku nzira akarara ku nzira yasinze akananirwa n'ubwigeza mu rugo ukumva icyo nacyo ni ikibembe kirahari kimukoze isoni kibasha kumutesha agaciro abantu bose bakaba baramukundaga baramwubahaga ariko isindwe rye ubusinzi bwe ninde warwaniye mu kabari niwe ninde bakubise bamenye umutwe niwe ninde bakubise bajanjaguye niwe ukumva hari ikibembe kimubujije amahoro nubwo yari afite agaciro mu gice ariko atangiye guta agaciro kubera ikibembe Hallelujah. Namani rero nawe yari afite agaciro ariko ikibembe cye kikagenda kimutesha agaciro akajya yumva ari ibyo atabasha akayumva ari ibintu atangiye kunanirwa gukora kubera ko ararembye ibi byatumye rero abantu bamwe nanone mwiritwe mu gihe cyacu hari igihe umuntu aba afite ikibembe cy'icya hari n'igihe rero umuntu aba afite ikibembe cy'indwara nk'icyanamani namani yari afite ikibembe cy'indwara hari igihe ureba umuntu ukabona umuntu arambaye neza ukabona umuntu arambaye araberewe yakenyeye neza araberewe niba ari ikibara aho yagikubisemo niba ari ibitenge yabyambaye niba ari ikibubu yacyambaye ukabona umugore araberewe ariko wajya kwicara umunsi umwe umuntu w'umudamu yigeze kuza aransanga arambwiye ati mushumba narije ngo nsengere rwose ndagushaka unsengere ndambwira nti nta kibazo ngwino ndahari arangije araza ansangaho narinde ngiye kubona mbona ni umudamu mwiza cyane yarabyaye nka rimwe ngiye kubona mbona rwose urebeye inyuma wa mugane ubona ni umudamu mwiza yambaye imyenda myiza urabona yifite afite no ku mafaranga warebaga n'uko yambaye ukabona afite n'amafaranga none ukabona yambaye neza arakeye hanyuma nicaye gatoya ngo anganirire harangije arambwiye atubwo ndeba aha atubona arwaye ikibyimba mu nda kimereye nabi noneho nsigaye numva naranaboze nko mu nda nsigaye ngira gutya nkabona yeno mu nda harimo aravamo ibintu bimeze nabi ntuka ati niba cyenda kumenekeramo niba cyaramenekeyemo niba harimo bingahe simbizi atari komeze nabi sinsinzira sindyama singoheka ntinde mbuga umuntu wambaye atya nawe burya yambariye ku kibembe afite ikibyimba yambariyeho umuntu umeze atya nawe afite ikindi kintu akenyereyeho buriya uzi ko hari igihe umuntu aba akenye ariko akenyereye ku kintu uzi ko hari igihe umuntu aba yambaye ariko yambariye ku kintu uzi ko umuntu ashobora kuba ari aho ariko ikirwara kimubamo wagiterura akagitereka ariko ukakibona wamuhunga ariko nyine yaba yakenyeye ukaba utabimenya ukamubona cyaho ukumva wakwifuza kumera nkawe naho ikirwara yambariye hari ikindi kindi imana yo mu ijuru niyo yonyine ibasha gukiza umuntu ikibembe haleluya imana yonyine ntibasha gukiza umuntu ikibembe ikibembe cya namani ntabwo amafaranga yabashaga kugikuraho ntabwo amasasu yabashaga kugikuraho ntabwo ubutunzi yari afite bwabasha kugikuraho ntabwo umuryango we wabashaga kugikuraho uzi ko hari igihe umuntu ashobora kuba neza amatwi muri aka kanya ariko afite ikibembe kitakurwaho n'abaganga afite ikibembe kitakurwaho n'amafaranga afite ikirembe kitakurwaho n'inka nyinshi afite ikirembe kitakurwaho n'amasambu n'ubutaka n'amafamu afite ikirembe kitakurwaho n'ikintu icyo ari cyo cyose kereka Yesu wenyine ari we utabaye haleluya uwo rero naje kumuhuza na Yesu muri iki gitondo mu ijambo ry'Imana naje kuguhuza n'umwami w'abami ngo niba hari ikirembe kikuriho cyarananiye abaganga cyarananiye amafaranga cyarananiye inka nyinshi cyarananiye ubutunzi ufite cyarananiye umuryango ndagira ngo nkubwire ngo Yesu wenyine niwe wagishobora iyi ni isaha yo kugira ngo nguhuze n'umwami w'abami noneho umwami Yesu arambura ikiganza kuri icyo kibembe aba ari gukuraho icyo kibembe haleluya amen amen Yesu atashimwe cyane amina nari ndimo mvuga ukuntu umuntu aba ari aha akaba yambariye ahantu yambariye ku kintu yambariye ku cyaha uzi ko umuntu aba ari aho yarabaswe n'ubusambanyi
umuntu akabaraho nimbata y'ubusambanye akajyagera nubwo yicuruza cyangwa se hari noneho nabara asambanira ubuntu nanone rwose umugabo umwe avamo akazundi umusore umwe avamo akazundi we nta n'amafaranga nta nicuruza ariko araho nyine yabaye imbata y'ubusambanye naco burya kiba ari ikirembe shobora no kwambara ijipo n'ishati ukaberwa wakwambara n'agakweto keza ukaberwa ariko ikirembe cy'ubusambanye kikugeze kure wowe wambariye kuki wowe uneza amatwe iyo wiyumvishe wumva wambariye kuki abantu benshi bafite ibyo bambariyeho umuntu umwe yigeze kusanga aza ngo musengere yararwaye arembye nanjye narabibonaga neza mbona arembye ari indembe ya yindi babaye cyane ndagije mvugana nawe nganira nawe hanyuma ndangije ngera igihe cyo kushaka kumusengera mubwira ibyo namubwiye byose arabyumva aranabyemera hanyuma igihe kigeze ndangije ndanamusengera aragenda bari ahantu yarari kugira ngo dukomeze tujye tumusengera noneho ikintu cyaje kuvamo icyanangaje akaba ngo yari afite yaragiye kwivuza mu bapfumu batandukanye bamuha utuntu tw'utugufwa tw'injangwe yapfuye nayo bamuhereza utundi tuntu agahuka inyamaswa ntazi bamuhereza utuntu tw'udufunu twoya n'ibiki bagira ibyo bamubwira ngo ajye abyambarira mu mukenyero noneho akajya agira atya akabishyiramo akabipfunyikamo mu mweko narangiza akambarira akambara ukabona araho noneho ngo nibyo bizamurinda utugufwa tw'injangwe ngira ngo nayo yapfuye noneho utugufwa tw'akanyamaswa kapfuye uruhu rw'inyamaswa yapfuye noneho barenze bakabimuha ngo nibyo bizamurinda ngo n'imiti bamuhaye ngo imurinde bya bindi n'amarozi ngo n'amarozi bamuroze ngo noneho bimurinde rega iby'abapfu biribwa n'abapfumu ubwo bamuriye amafaranga n'agasambu barakagurisha barenze bamuhereza utwo tuntu akajya agenda atwambariyeho wahura n'umuntu mu nzira ubusi ko hari abantu uhura nabo ugasanga bambariye kuduhu tw'inyamaswa uzi ko hari abantu uhura nabo ugasanga bambariye kutugufwa tw'inyamaswa uzi ko hari abantu mugenda ukamuhobera uzi ngo ni umuntu nyamara mu rukenyerero hari akantu yambariyemo yakuye mu bapfumu nigeze guhura n'umuntu w'umusore yari umusore mwiza cyane yari umusore rwose ufite n'amafaranga ubona ufite n'ubutunzi hanyuma igihe kimwe duhura ambwira ngo afite ikibazo ngo afite inyatsi ngo mbi cyane arambwira ati rwose nzaze nsenye namwe nuzaze ngusenye hanyuma araza nsangaho narindi none igihe tuganira ndangije umwuka wera mishurira ibyo yari afite hanyuma turuganiriye arambwira ati rwose ibyo uvuga ni ukuri ubu nagiye mu bapfumu nivuza inyatsi byaranze bitanga se bitanga erega ikibembe ntabwo gikurwaho n'ibibonetse byose uragira ngo se abapfumu n'amani yari yarababuze ariko ikibembe cyari cyaranze hari ibintu nyine umuntu ajya mu bapfumu nta gisubizo kibayo ahubwo uba ugiye kongera ibinyoro mu bibembe burya noneho arangije akurayo ikofiye arangije akurayo utuntu turi mu dushashi uduti dutandukanye umuntu araho yari yakubisemo ikoboyi yashyize ikofi mu mufuka w'inyuma namureba nkabona ni umusore ugezweho namureba nkabona ni umusore nyine ariko afite ikibembe cy'inyatsi cyamuteye noneho kugira n'ibindi yambariraho ubwo yambaye ariko hari uduhu hari udufu hari utuntu bamuhaye wowe abapfumu baba baraguhaye iki ndagira ngo mbaze iyo ugenda mu nzira uba wumva wambariye kuki abantu bambariye ku bintu bitandukanye bamwe bambariye kuri kamere y'ibyaha abandi bambariye ku by'abapfumu babahaye abandi bambariye ku ndwara runaka ariko bakabura igisubizo umuntu akumva yabuze icyamukiza ikirembe nubwo uri intwari uri umugabo w'intwari cyangwa uri umugore w'intwari urakora urapagasa urakora ariko nawe ikirembe cyawe urakize icyo nicyo naje kuvugana nawe kugira ngo tuguhuze n'umwami yesu maze umwami yesu akore ibikomeye ku buzima bwawe umwami yesu akore ibitangaza ku buzima bwawe haleluya amen haleluya ikirembe kiri ku muntu umuntu aba agifite acyambariye mu myenda abantu batakibona ari ibangariye abanyarwanda hari igihe umubaza ukamusuhuza abana b'iki gihe bagira imvugo zitandukanye ariko wazikurikirana wazisesengura ukazikuramo amakuru ukamusuhuza ukamaze utumeze ute akakubwira ati urebeye inyuma ndaho ariko urebeye imbere ni ikibembe uzi ko abantu
abantu sigeye basuza akakubwira ngo wamubaza utumeze utagawa ngurebe inyuma ndaho uzika abantu benshi uhura nabo mu nzira urebe inyuma baraho ari kurebe imbere hari bibembe haleluya mvuga ya magambo ndagira ngo mvugane n'umuntu wari ufite ikibembeke tangira mu mutima wawe ugisezerere akakanya tangira ugisezerere Yesu yaje kugira ngo akore ibikomeye ku buzima bwawe Yesu muri iki gitondo araje akora ibitangaza ku bugingo bwawe reka tuvugire ijambo nkubwire ngo ikibembe wari ufite ese wewe wamaze kugisobanukirwa nandukanyije ibibembe bitandukanye hari igihe umuntu ushobora guhura n'umuntu ukabona ari umukobwa mwiza cyane ukabona n'umukobwa yambaye aberewe yarakoresheje imisatsi neza ariko waganira nawe akakubwira umubare w'inda amaze gukuramo nawe ikibembe cye n'ugukuramo inda bamutera inda yikuramo bamutera inda yikuramo bamutera inda yikuramo imbere y'Imana icyo nawe ari ikibembe ibintu byaramuyobeye isi yaramusize yarabuze ukuntu abyiyeguraho akomeza kumena maraso y'abatari urubanza akagibwaho n'uwo muvumo akaba ari umuvumo utazamuvaho kereka hindukiriye umwami Yesu gusa akakira Yesu akava mu byaha akava mu busambanya akava mu nzoga akava no mu businzi akava no mu magambo no mu matika akava mu bintu bidatunganye byose yarangiza agahindukirira umwami w'abami haleluya namani rero we bamaze kumubwira baramubwira ngo rwose muri Israeli hari umuhanuzi wabasha kugukiza abibwira umwami yandikira wa Israeli hari umwami wa Israeli shishimuri imyenda kimara kubibona Elisa aramubwira ati mwohereza nsange hanyuma aramenya yuko muri Israeli hari iki hari mu muhanuzi haleluya uwo murongo tugezeho wa 9 nuko Namani araza azana n'amafarashi n'amagare ye ahagarara ku muryango w'inzu ya Elisa Elisa yerako amutumati genda wiwagire muri Yorodani 7 umubiri wawe uzasubira uko waruri nawe uzaba umanutse haleluya umva neza iri jambo aha hantu niho nshaka ko dutinda hakanya gatoya Namanaje atungutse imbere ya Elisa yarasanzwe agendera mu byubahiro yarasanzwe agendera mu bitinyiro yageraga ahantu bakamuterera amasaruti ariko ako kanya ikibembe kimaze kumurembya aho yageze aho ngaho ntago bamwakiriye no muri bya byubahiro hiro hanyuma ageze noneho Elisa baramuga bati Namani ari hano hanze arangije ngo amutumaho ngo nimumubwire agende yiwagire muri Yorodani kangahe 7 haleluya amen aha hari ipfundo ry'ijambo nshaka kuvuga uyu mwanya Elisa ntabwo yasohotse ngo amukoreho Elisa ntabwo yageze ngo amusengere Elisa ntabwo yarebanye ako kanya na Namani Elisa ntabwo yaje ngo yenda ngo namurambike ibiganza ahubwo Elisa yatumye ijambo gusa atuma ijambo anyuma ijambo riragenda baribwira Namani Namani yanga kuryakira buriya hari igihe twigisha ijambo ariko umuntu akanga kuryakira ijambo ryose wanze kwakira ntabwo rizagukiza ariko ijambo ryose uzakira rizagukorera icyo Imana yaritumye haleluya Elisa aravuga ati mugende mumubwire iyo wagire muri Yorodani Namani icyo yumvise ni ijambo ntiyabonye Elisa ntiyabonye amurambika ibiga urabona aka kanya ndi kure uri mu rugo rwawe uri mu cyumba cyawe uri ku buriri bwawe ushobora kuba wari urwaye noneho Imana yohereje ijambo kandi ikoresheje umukozi wayo nanjye sinkugezeho yego ngo murambike ibiganza ariko ndimo ndohereza ijambo iri jambo ririmo kuza ni ijambo risa nk'iryo Elisa yatumye aritumo abwira wa wundi mu kanya ndaza kubwira ukuri bubigenze kugira ngo ngusengere kugira ngo umwami Yesu akubohore ariko bituruka mu kwizera bipfira mu kwizera kandi bikirira mu kwizera uburi bukire arakirira mu kwizera nuri busigarana ikirwara nawe n'ukwizera guce kuri we kumukozeho ariko mu kandi kanya ndabasengera abantu ariko icyo nashakaga kuvuga Imana yamaze kohereza ijambo hari abantu barwaye ibibembe bitandukanye kandi Imana igiye gukoraho kandi Imana igiye
gukiza. Reka nkubwire, ikiremba amafaranga atakuyeho, ikiremba inka zitakuyeho, ikiremba umuryango utabashije gukuraho, nyemerera muri iki gitondo gikurweho n'imbaraga z'Imana, nyemerera muri iki gitondo gikurweho n'amavuta y'Imana, nyemerera muri iki gitondo gikurweho n'amavuta y'Umwuka Wera, nyemerera muri iki gitondo gikurweho n'imbaraga z'ijambo ry'Imana. Haleluya, amen. Yesu atashime cyane, amen. Nama nibamaze kumubwira iyo nkuru, ndabyumvise ararakara, arivumbura ati naoze ngira ngo ari busohoke ahagarare atakambira izina ry'Uwiteka Imana ye, arembarembye n'intoki hejuru y'ibibembe ngo anyize. Mbese inzuzi z'i Damasiko abana na papa niziruta ubwiza amazi yose ya hehe yo muri Israeli. Nyumvi ubu rero arabananiwe kwizera, na Namani yananiwe kwizera ijambo, ananirwa kwakira ijambo, ananirwa kumva ijambo, ananirwa kuryizera, ananirwa gukorana n'ijambo, hanyuma asigara ashaka umuntu. Umuntu ashobora kuba ari aho atazi ko umuntu bashobora kumusengera, umuntu ngo agusengera ari kure ngo nuranye. Icya mbere, menye neza ko iyo umuntu agusengera abadakoresha imbaraga z'umubiri, ahubwo haba hakora imbaraga z'umwuka. Niyo umuntu yaba agufasheho imbaraga, ntabwo dusunikana n'abadayimoni, ntabwo dufatana n'abadayimoni mu mashingo, ahubwo Umwuka Wera niwe wirukana abadayimoni, kandi ijambo ry'Imana niryo ryirukana imbaraga z'umwanzi. Mu kandi kanya ndaje mvugeho ku ijambo ry'Imana, icyo mvuga nk'ijambo ry'Imana, ariko ndimo kuvuga aya magambo menye neza ngo n'ubundi hakora imbaraga z'umwuka, ntabwo ari imbaraga z'abantu. Kuhagera kwanjye si cyo cy'ingenzi, ahubwo kuhagera ku ijambo nicyo cy'ingenzi, kuko ijambo ni Yesu. Haleluya. Bibiliya bavuga mbere na mbere hariho jambo, yahoranye n'Imana kandi yari para, nta na kimwe kitaremwe nawe mu byaremwe byose. Yesu rero niwe jambo. Iyo tuvuga ijambo burya ni Yesu ubukugeraho, iyo ijambo rikugeraho ni Yesu nyiri bwite uba wiyiziye. Iyo rero ijambo ribasha kukugeraho burya uba uri kumwe na Kristo, iyo uri kumwe na Kristo burya no gukira birashoboka. Naho nge Francis naba nakugezeho, naho nge Francis naba nagukozeho, izere ijambo. Elisa ntabwo yakoze kuri Namani, ahubwo yatumye ijambo. Nanjye ndavuga ijambo kugira ngo abarwayi bakire, nanjye ndavuga ijambo kugira ngo imbohe zibohorwe, nanjye ndavuga ijambo kugira ngo abantu bari baruhijwe n'ibibembe ijambo nibaryumva, barangiza bakemera gukorana n'ijambo mu buryo bwo kwizera, batangire batabarwe. Uzi ko umuntu ashobora no kuba araho umubona agenda yenda afite n'akamodoka agendaho, cyangwa umubona agenda kuri moto, cyangwa umubona agenda ku kagare ke, cyangwa umubona ataha mu nzu ye nziza, ariko afite ikiremba cy'umwenda, umwenda wenda kumusaza, umwenda wenda kumuyaza, afite umwenda ukabije cyane, burya nacyo kiba ari ikirembe. Imbaraga z'Imana ntacyo zitabasha gukora, biterwa n'uko wizera. Nanjye ndaza kumva uko uri bube wizeye mu kanya. Yesu atashimwe cyane. Zaburi 107 umurongo waho wa 20, reka dusome twumve icyo Bibiliya ivuga. Zaburi 107 akohereza ijambo rye. Bibiliya ivuga ngo akohereza ijambo rye akabakiza indwara, akabakiza indwara, akabakiza kwinjira mu mva zabo, akabakiza kwinjira mu mva zabo. Mwene data uneza amatwi muri iki gitondo, ntabwo nzi ikirembe cyawe, ntabwo nzi indwara yawe, ntabwo nzi buryo icyo umuntu ataka nicyo aba ababaye, kandi icyo umuntu ataka nicyo ndwara ye. Wowe ushobora kuba indwara yawe yenda ari umwenda, umwenda ari wo wabaye ikibazo kuruta n'indwara z'umubiri. Undashobora kuba ari aho ubusambanyi cyangwa inzoga ariyo ndwara ye. Undashobora kuba arwaye kansa, undashobora kuba arwaye diyabete, undashobora kuba arwaye apatite cyangwa umutima cyangwa umuvuduko w'amaraso mu bundi buryo. Ariko jyewe sinzi ikirembe cyawe. Cyokora Bibiliya irambwiye ngo Uwiteka yohereza ijambo rye akabakiza indwara zabo zose, agacungura ubuzima bwabo kugira ngo butajya muri rwa rwobo, akababuza kwinjira mu mva. Ni iki cyashakaga kukwinjiza mu mva? Ndagira ngo nkubwire ngo muri iki gitondo Imana yohereje ijambo kugira ngo igire abantu ikiza kwinjira mu mva zabo. Umuntu ashobora kuba ari aho akaba yari amaze iminsi yarihebye arota abapfuye gusa, ubundi akajya yumva kumva urupfu
rugwa mwuzuye akajya kumva kumva yenda igihe cyo gupfa kirageze akumva ubwoba akajya agatekereza ibitekerezo bikamwiba akajya nabona urupfurwe kurupfurwa abantu bazabahari ukagera ubwo ibintu mvuga ndumva ndumva uwo mbibwira noneho akajya natangira kubona naho bazamushingura hanyuma agatangira kumva urupfurwa musatiriye ikirwara cyamuteye ubwoba mu izina rya Yesu Kristo mu ijambo ry'Imana ije gutegeka dayimoni yose yari yaguteye ubwo bwoba cyuka cy'urupfu cyari cyarakwambaye mu izina rya Yesu kigutwikuruke aka kanya iyo dayimoni ihaguruke igiti cyose data murateye bibiliya ivuga ngo kizarandurwa ndarandura igiti cyose data murateye mu mubiri wawe mu izina rya Yesu Kristo haleluya mvugira ijambo bibiliya tubwiye ngo akohereza ijambo ese wowe uneza amatwi nta jambo wumva Imana yaba yohereje kugira ngo igire abantu ikiza indwara bikubere nk'uko wizeye bikubere nk'uko wizeye asubiremo uwo murongo usome twumve akohereza ijambo rye bibiliya ivuga ngo akohereza ijambo rye akabakiza indwara akabakiza indwara akabakiza kwinjira mu mva zabo akabakiza kwinjira mu mva zabo ndagira ngo muri iki gitondo Imana igira abantu ikiza kwinjira mu mva zabo haleluya Yesu watashimwe cyane ndagira ngo agira abantu Imana ikiza kwinjira mu mva zabo muri iki gitondo ndagira ngo iki gitondo kibe igitondo cyo kugendererwa agira umuntu ubohorwa n'ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana rifite imbaraga rifite ubugi buruta ubw'inkota zose kandi ibiri iravuga ngo mbese abantu batekereza ko ndi Imana ya hafi gusa itoya ndi Imana ya hafi na kure mu yandi magambo nijye utakugera ariko Imana yakugeraho buri muntu ahantu ari nonaha ari kumwe n'Imana ye ari kumwe n'Imana yaremye ijuru n'isi rero ni Imana ya hafi na kure uri kure yanjye ariko ntabwo uri kure y'Imana niyo mpamvu mvuga ngo Imana yohereje ijambo muri iki gitondo irashaka kugira abantu ikiza irashaka kugira abantu ibohora nawe kure y'ikibembe cyawe utangire ucyaturira Imana muri aka kanya ubwire Imana uti muri iki gitondo ndasaba kugira ngo ngize iki kibembe ndasaba kugira ngo ngize iki kibembe umva nawe ufite gutaka fata umwanya nawe wumve wamaze kuvuga iki kibembe ndatandukana nacyo muri iki gitondo bibiliya nuko ivuze ngo akohereza ijambo rye akabakiza indwara hanyuma yarangiza akabakiza kwinjira mu mva zabo Imana igira abantu ikiza kwinjira mu mva zabo abari bafite umwuka w'ubwoba dayimoni y'urupfu yarakwambaye ndagutegetse wa mwuka mubiwe kugira ngo uhaguruke kuri uwo muntu w'Imana kugira ngo abone amahoro iki ni igitondo cyo kugendererwa ni igitondo cyo gutabarwa ni igitondo cyo kubohoka mu izina rya Yesu haleluya reka tujye muri yo mu Baroma muri Yohana Yohana igice cyawo cya 8 umurongo wa 31 Yohana 8:31 hanyuma tuvuge kuri Yesu haleluya Nuko Yesu abwira abayuda bamwemeye ati Nuko Yesu abwira abayuda bamwemeye ati Nimuguma mu ijambo ryanje Nimuguma mu ijambo ryanje muzaba bigishwa banje nyakuri namwe muzamenya ukuri namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura kandi ukuri niko kuzaba batura baramusubiza bati barangije baramusubiza bati ko turi urubyaro rwa Abrahamu twebwe ko turi urubyaro rwa Abrahamu akaba ari ntabwo twigeze na hato yego kuba imbata z'umuntu yego wese none uvugiye iki ngo tuzabaturwa yego Yesu arabasubiza ati Yesu arabasubiza ati nukuri nukuri yego ndababwira yuko umuntu wese ukora ibyaha yego ari imbata y'ibyaha wowe ni imbata y'ibyaha yego imbata ntiba mu rugo mu rugo iteka imbata ntabwo iba mu rugo iteka ishobora kurusoka bigata ntabwo iba mu rugo rw'uwayibase iteka ndagira ngo mvugane n'abantu kuri iyi ngingo gatoya bibiliya iravuze ngo nuko Yesu abwira abayuda bamwemeye ati nimuguma mu ijambo ryanjye reka kakanya muri iki gitondo mbabwire ngo turi mu ijambo ry'Imana haleluya turi mu ijambo ry'Imana haleluya turi mu ijambo ry'Imana niba hari umuntu ubyumva avuge ngo haleluya haleluya Wongera uti haleluya haleluya turi mu ijambo ry'Imana
Yesu aravuga ngo nimuguma mu ijambo ryanjye burya muzaba bigishwa banjye nyakuri, namwe muzamenya ukuri, ukuri kw'ijambo ry'Imana niko kuzaba batura. Haleluya. Kugukura mu bubata bw'icyari cyarakubase, wabaswe n'inzoga, ukuri kw'ijambo ry'Imana kuzamubatura. Wabaswe n'ubusambanye, ukuri kw'ijambo ry'Imana kuzamubatura. Wabaswe n'amagambo, ukuri kw'ijambo ry'Imana niko kuzamubatura. Wabaswe n'ibiyobyabwenge, ukuri kw'ijambo ry'Imana niko kuzamubatura. Namwe muramenye ukuri, no muri iki gitondo hagira abantu bamenye ukuri, bamenye ko Imana ishobora gutuma ijambo yarangiza ikakubohora. Mukanya gato ndabanangiye gusengera abantu. Yesu wacu ashime cyane. Ravuga ngo muzamenye ukuri, kandi ukuri niko kuzababatura. None ngo umuntu wese ukora ibyaha burya n'imbata yica, ariko Yesu ashira irindi jambo aravuga ngo ariko imbata ntabwo iba muri urwo rugo yabatiwemo iteka. Mu yandi magambo, ishobora gufata icyemezo igataha, ishobora gufata icyemezo ikagarukira umwami Yesu, ikagarukira Imana Data. Ushobora gufata icyemezo inzoga akazireka, ubusambanya akabireka, kwiba akabireka, kurya ruswa akabireka, akava mu bubata bw'icyo cyaha cyamubase. Kandi ni nako burya Yesu akura umuntu mu bubata bw'indwara. Natwe yasanze turi imbabare, yasanze turi imishire, arangije aratubatura, adukura mu bubata bw'indwara, adukura no mu bubata bw'ibyaha. Ntabwo twari beza, Yesu niwe wagiye atugirira ubuntu. Umuririmbyi umwe bigeze kurimba baravuga ngo naka gasura ni ukubera Imana, n'uru ruvugiro ni ukubera Imana. Hari ubuntu Imana itugiriye, nicyo gitumye natwe tubabwira ubwo buntu bw'Imana twasogongeyeho, kugira ngo namwe mwumve kuri ubwo buntu bw'Imana. Imbata rero ntabwo iba mu rugo iteka, ngo ahubwo mwene nyirarwo niwe urugumamo iteka. Niba wumva utava mu bubata bw'icyaha, menya ngo ubwo buri mwene nyirarwo ni wowe wahera muri ubwo bubata. Mwene nyirarwo bishatse kuvuga iki? Mwene nyiri Satani, uwa Satani niwe wahera mu bubata bwa Satani iteka. Ariko umuntu wese ashobora kuva mu bubata. Kandi cyazanye Yesu ntabwo yaje kuduciraho iteka, ntabwo yaje kugira ngo turimbuke, ntabwo yaje kugira ngo tuzapfire mu byaha, ntabwo yaje kuducira urubanza gusa. Oya, yaje kuducungura, yaje kudukura mu maboko y'umwanzi, yaje kudukura mu maboko y'icyaha, yaje kudukura mu bubata bw'icyaha, kugira ngo tube abana b'Imana, kandi niturangiza tuba baragwa mu bwami. Haleluya. Yesu nicyo cyamuzanye, yazanywe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse zibone bwinshi. Komeza umurongo wa 36. Nuko umwana n'abatura, muzaba mubatuwe by'ukuri. Rekereraho, Yesu wacu aguha umugisha. Haleluya. Bibiliya ngo nuko umwana n'abatura, namwe muzaba mubatuwe by'ukuri. Uyu murongo tutangira watubwiye ngo nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba bigishwa abanye nyakuri, namwe muzamenya ukuri, ukuri niko kuzaba batura. Mu ijambo ukuri niko kuzaba batura. Hirya basoje batubwiye ngo uwo mwana n'abatura, bisobanura ngo uwo mwana niwe kuri, ni nawe jambo. Haleluya. Yesu rero niwe ubatura, abantu bakabaturwa. Ngo uwo mwana n'aba batura, burya muzaba batuwe by'ukuri. Burya hari igihe umuntu abaturwa ariko ntabaturwe by'ukuri. Hari igihe umuntu ashaka ibisubizo mu bapfumu, yagerayo bakamushuka ko bamubatuye ariko batamubatuye by'ukuri. Ariko Bibiliya iravuze ngo nuko uwo mwana n'aba batura, muzaba mubatuwe by'ukuri. Nagiye mbona abantu batandukanye, akajya akakubwira ngo afite inyota, akagenda mu kabari akajya kunywa inzoga kugira ngo akemure ikibazo cy'iki cy'inyota yari afite, yarangiza akanywa inzoga, akanywa uwo ugategereza ko ari bushire inyota, naho iyo nzoga ntabwo yamubatura mu bubata bw'inyota. Kereka Yesu ari umubatuye, niwe wamubatura mubatuye. Nuko uwo mwana nakubatura, nawe urabubatuwe. Uwo mwana nagukiza, nawe urabukize. Niwe jambo ry'Imana, niwe mbaraga z'Imana, niwe mavuta y'Imana, niwe kuboko kw'Imana gukomeye. Haleluya. N'umwana w'Imana. Yesu atashimwe cyane. Haleluya. Amen. Haleluya. Yesu w'i Nazareti. Iyo umuntu rero arimo kuva mu bubata bw'icyaha, burya barimo gusangira Yesu cyangwa gusatira Yesu cyangwa kwegera Yesu, burya atangira kubaturwa, akabaturwa no ku ndwara. Ndibuka Bartolomayo yagurutse ahari arataka aravuga ngo Yesu mwene Dawide mbabarira. Iyo umuntu avuga ngo mbabarira, haba harimo ibintu byinshi. Hakubiyemo ko bamutabara, hakubiyemo ko bamubabarira n'ibyaha yagukoreye. Azavuga ati mbabarira. Yesu
Yesu aje amubatura mu bubata yari yarahumye yahoraga asabiriza ububata bwo gusabiriza buvamo nubwo ubuhumya buvamo hari ibintu wahaguruka makakanya Yesu nakubatura na urabubatuwe ndagira ngo umwami Yesu agira abantu agenderera muri akakanya agira abantu agenderera ndabona Barutoromayo ahagurutse atangira kwegera Yesu n'imizimu yari murimo yagiye kumva yumva amashanyarazi imbaraga ziva kuri Yesu zirimo zirakubita abadayimoni bari kuri Barutoromayo atumwenda yari yambaye cya cyenda cyose kigisuzugurira Bibiliya iravuga ngo nuko uyu munsi nawe ngukuye igisuzugurira abanyagiputa bagusuzuguraga hanyuma Barutoromayo yikuraho kiriya cyambaro arangije arakinaga arangije yegera Yesu buriya yegera Yesu indwara nayo y'ubuhumye buriya iriya ndwara buriya bumuga bwo kutabona bwari butangiye gusezera dayimoni yari yaramufashe ku maso nayo yari itangiye kugenda ari ukuntu mu ijambo ry'Imana Imana yohereje ijambo abantu begera Yesu kuko ari we jambo wakira Yesu kuko ari we jambo ijambo ryagera mu muntu rigatangira gukora dayimoni yari iri mu mubiri igatangira kumva isatirwe n'umuriro igasatirwa n'imbaraga z'Imana amavuta agatangira kukubohora ukumva icyo wari urwaye gitangiye kukurekura n'izina rya Yesu Kristo mvuga aya magambo ndagira ngo hagire abantu bumva asa nk'uri mu rugendo rwegera Yesu nko wa mugore wari ugiye gukora ku nshunda za Yesu wumve wegera mu buryo bw'ijambo ugiye gutangira gukorwaho urakorwaho n'imbaraga z'Imana Yesu Kristo uko yararejwa n'uyu munsi niko ari uko yakizaga n'uyu munsi niko akiza uko yabohoraga n'uyu munsi niko abohora uko yatabaraga n'uyu munsi niko atabara ndagira ngo muri iki gitondo nawe Yesu akugendere nawe Yesu agukorera ibikomeye nimumugarukire nimumutakire muvuge muti mwami Yesu mbabarira niko Barutoromayo yavuze Yesu aravuga ngo nimumuhamagare baramuhamagara arahaguruka atangira gutera intambwe yegera Yesu uko yegera Yesu imizimu isezera yegera Yesu amajini agenda yezera Yesu abacwezi bagenda yegera Yesu abarangi bagenda yegera Yesu dayimoni y'ubuhumyi isezera Yesu samukozeho arahumuka aramubwira ngo humuka ako kanya arahumuka hari imbaraga muri Yesu hari imbaraga zikiza muri Yesu hari imbaraga zibohora muri Yesu hari imbaraga zitabara nawe akakanya mu izina rya Yesu rambika ikiganza ku ndwara yawe ye gutegeka dayimoni niba ubabara mu nda rambika ikiganza mu nda yawe niba ubabara umugongo rambika ikiganza mu mugongo niba ari umutwe rambika ikiganza ku mutwe wumve ijambo ry'Imana ukurikije ijambo ry'Imana rivuga naho yaba ari imitsi ndategeka imitsi gukora uko iteka yiremye naho yaba ari amagufwa ndategeka uburibwe ngo buve mu magufwa naho yaba ari inyama zo mu nda mu izina rya Yesu zisubire uko iteka yiremye niyo yaba ari umugongo ndategetse mu izina rya Yesu umugongo usubire uko iteka uremye hari amavuta y'umwuka wera atangiye gukora ibitangaza abantu batangiye kubohorwa nonaha ndatuma umuriro w'umwuka wera data mwiza mu izina rya Yesu ndagushimiye kubwije ijambo ryawe wohereza ijambo ryawe ukabakiza indwara ukabakiza kwinjira mu mva zabo ndahamagara imbaraga zawe ndahamagara amavuta y'umwuka wera atwikira wamaze kuzamura kwizera akakanya korweho ndirukaniyo dayimoni ndirukaniyo mbaraga y'umwijima wa ndwara wenda gutegetse haguruka mu mubiri nonaha mu izina rya Yesu akire dayimoni yari yaricaye mu gituza ndakwirukana wa mwuka mubi we haguruka mu gituza cye uwo warambitse ikiganza mu gituza ndagutegetse wa mwuka mubi we haguruka mu gituza cye mu izina rya Yesu w'i Nazarene yuko iteza imisonga ndayirukana nonaha ndahamagara umuriro w'umwuka wera utangiye gutwika abadayimoni batangire gukongorwa n'umuriro ndirukana buri dayimoni kuko ijambo ryawe mwami rava ngo tuzirukana abadayimoni mu izina rya Yesu ndirukana abadayimoni ndirukana imyuka y'amarozi ibyo bamutongereye byagendagendaga ku mutwe ibyamutezaga umuriro mu mutwe mu izina rya Yesu ndirukana iyo myuka rekura va ku mutwe wa mwuka mubi we mu izina rya Yesu w'i Nazarene ndahamagara imbaraga z'Imana zimanukira ubugingo bwawe ndahamagara imbaraga z'Imana
y'Imana mu izina rya Yesu, amavuta y'umwuka wera atangire kugutwikira mu izina rya Yesu, muri uwo mwuka wera ukumanukire. Abadayimoni batatane biranditswe ngo bazatera abanyuze mu nzira imwe batatanire mu nzira ibahunga. Ndategeka imyuka mibi itatanire mu nzira ibahunga, abadayimoni mutatane, bazimu mutatane, kurande zitatane, imivumo yose itatane, muzimwatereye mu nzira imwe, mwatereye mu nzira imwe, ariko mutatanire mu nzira imuhunga. Ndirukana imyuka y'abapfumu, ndirukana imitongero yose, ibyo babatumyeho, ibyo babatongereye, ibyo babohereje, ibyo babateze, ibyo watambutse, byose mbitesheje agaciro, ndabihindura umuyonga, ndabisuka mu muriro w'umwuka wera, ndabihindura umuyonga, ndabituma umuriro w'umwuka wera. Mbese ijambo ryanjye rimeze nk'umuriro, rimeze nk'inyundo, rimeze nk'inkota, niko Bibiliya ivuga. Ijambo ry'Imana rimeze nk'umuriro, aka kanya umuriro utwike, utwike abadayimoni mu izina rya Yesu. Ndatura gukira kubari barwaye bose, ndatura kubohoka kubari barwaye bose, ndatura gukira. Ndirukana buri dayimoni, mbategetse kujya kuzimu nka myuka mibwe, murekura abo mwafashe, murekura abo mwaboshe, murekure mu izina rya Yesu. Imbaraga z'Imana ziza ari umuriro utwika buri mbaraga y'umwanzi. Satani uratsinzwe mu izina rya Yesu. Ndabakwambuye none, nta bubasha umufiteho, ndamukwambuye mu izina rya Yesu. Data mwiza, ndagushimiye, mwahaye icyubahiro kubwabo ukozeho, mwahaye icyubahiro kubwabo ukijije, mwahaye icyubahiro kubwabo ubohoye. Reka umuriro w'umwuka wera ushiririze buri mbaraga y'umwanzi. Nirukanye buri dayimoni yose, imitongero yose y'abarozi, ibyo batumye n'ibyo bohereje, ibyari bifashe iyo nda, mu izina rya Yesu ndategetse, rekura mu izina rya Yesu Kristo. Reka bene Data mwami bazamuye kwizera kwawe, aka kanyu bakorere ibikomeye kandi ubakize mu izina rya Yesu. Amen.